ibihe byiza kuri uwo muntu wakoze subscribe kuri Gasuku Media TV uno muhungu w'abanyarwanda Jesus kuzo wamipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore nkaba ndi kumwe n'umusaza bita Asher Bashir asante sana umusaza eh nakuzanye hano hantu rero uri kumva anga bahita kuri basese zirimo ruhasi hano uyu mugezi no bitabase eh umustaru ubicyana hano kuri basese cyangwa nikaritse bitabase uyu numugezi witwa base hano hitiriwe base kubera uyu mugezi eh umustaru hazwi ni nyirabasare ese muri bya nyirabasare byo byagenze bite mbere yuko dutangira nyirabasare mu myaka za 80 eh ya yarasinze akunda kwinywera urwango none haranywa nk'abandi bagore bose binywera akantu ariko noneho ngo agiye kuri wese kunyara ijipo ye ayifatamo igitenge cye agiheka mu mwana gitenge yari yambaye agiheka mu agiheka mu mwana niho abantu bose bahise babimenyera ngo nyirabasare wo kuri base yahetse umwana mu nguti ya iyo nguti ya rero yo aho kugira yambare ayihetse mu mwana ni kubera kana ahita amenyekanira aho ngaho umugezi uburana mwitiriki umugezi usanzwe witwa base ariko kubera uwo mugore yari azwi atarazwi kugira amenyekane bavuga wo kuri base wenda hari abandi bagira basare benshi ariko wamenyekanye cyane n'uwo kuri base so ndagira ngo wenda uyu munsi nkubwira akantu kamwe iyo ukomeza gutya ubugana ahantu bitazagakenye muzajanja urumva muzajanja aho ngaho hakaba hakomoka umugabo bita Rwalinda Pierre Celestin hakaba hakomoka uwo bita Musabyimana Gaspar abo bantu nkubwira ni ibigarasha urumva ni abantu banga u Rwanda biteye ubwoba bakaba bumva ko u Rwanda ngo ntatera mbere uyu mugezi urawibuka kera aho uyu mugezi kera hano uyu muhanda urabona wari ugiye no gucika ngo ugiye yes bitewe n'uko uyu mugezi hazagamo amazi ukagenda utwara hano urabona ko amazi ahantu aca hagenda hacika inkwangu kubera izo nkwangu umuhanda wose warushize kubera amazi ubwinshi bw'amazi umuhanda wose wari ugiye kugenda urabona abana wegejeyo ubundi wacaga nkamo hano hagati bawegezayo kubera ko amazi aragiye kuma iterambere yo gembona habundi butegetsi bwari kudukorera hano kuri base ngo bakore nkuko ngoko usibye ubutegetsi bwanya kwa perezida Paul Kagame nibwo bwonyine ariko cameraman nagerageza ibishoboka byose ahantu yongera nahabereka abo bantu kuko abo bantu ba gasupari nabo bandi ntagira iterambere ryo barize Arwitwa ngo twagire ngo twagira mu Faustini nigeze kujya wabo ahakomoka uzi ko yigeze kubaho umuyobozi wa electrogas ari giho bakomoka na muri rubaye Rona yo hatavuze kuba president Paul Kagame iyi mihande migenderanire ya Kigali Musanze ntago ari kuzongera kuba ikintu cyakinsetsa cyangwa cyakintangaza akenshi na kenshi iyo umuntu abivuze baravuga ngo ni nkoma mashyingo arasingiza ariko se umuntu abiretse ibikorwa nk'ibi ngiri uko ukigira kuri terukerekana ibikorwa ibikorwa biravuga kuruta amagambo ukuri ugiye uvuga utareka abantu bose ngira ngo barimo baradukurikirana hano kuri Kasuku Media TV sibyo ngira ngo murabizi neza ukuntu hano hari harangiritse imodoka ko ukuntu kwatambuka byabaga bikomeye cyane ariko murahabona ukuntu bakoze neza amazi asigagenda afite inzira ya uyu muhanda wigeze kumara nk'iminsi itatu cyangwa icyumweru utari gukora bitewe n'aya mazi yaragiye kumara mene aba ibintu uyu migenderanire Rubavu mu Kigali itari gukora kubera hano amazi ari abayeme atari iterambere byo perezida nyakubahwa yatuzaniye ntabwo uyu muhanda ubukigenwa hari ikindi kintu ngiye kukubwira uri kubona ko hano hakurya na hano uyu mugezi hatarimo ikintu kiwuhuza na harahakurya abantu bahari hakurya baguma mu bwigunge yes ntago bazigera batembera ngo baze nano kuri base base mani base isantire base ari ikindi isantire ya kera ari ikindi kintu ushaka kuza kubereka urabona iyo urewe no mugezi gutya ntago umuntu yapfa kuwambukiranya wenda nk'imvura yaguye n'ibiki byose nashaka kuza kukwereka none w'akantu kameze nka kanopi nibyo naringiye kukubwira asante sana akantu kameze nka kanopi kambukiranya umusozi ku ubundi iyi santere kubera ari ya kera urumva santere yafunzwe kera ifite n'amafaranga menshi abantu bano hakurya bari bari mu bwigunge bameze nk'abari mu cyaro nta kuntu abantu bava hano ngo bajye hariya
nabari hariya ngo bazana ibyo bejeje hariya bidashobora kuza ariko perezida akoze ikiraro hano kimeze nka kanopi bureka turaza kugenda abantu nuko abantu barimo barahifotoreza muri aka kanya ariko turahabereka abo bavuga ko ntaterambere rihari ntago bari kubona ko ntaterambere kandi dufite ikiraro nk'icyo ngicyo ibyo bivugwa n'ibyo bigo ry'inyine ngo nakubwiye bya Gaspar Musabyimana n'ibindi n'ibindi bitaheruka no mu Rwanda badaheruka baje n'ubundi n'abawufunga kameramani umbabare rugerageza ibishoboka byose ibi bintu bikamere urugumo ibi bintu bikamere babibone neza kuko simba cakaje ibintu bazavuga ngo ngo ni technique ari ibyo bitari bajya ngo ni technique ngo ni ibiki ibi bintu bikamere reba reba nawe wirebere namaso witegereza neza hano tugende kuri hano ahantu hazangira karyari nibyo nkubwira kurikije uko nako davira ro byibiti byo byo gufingarika bagiye kuri hano z'abantu bavuye batemaga bagashiraho ibiti bikaribwa n'iswa ngerageze mbakure muri frame sha cyangwa mashyiremo nubundi rero nashaka kubanza kujya gufata hariya ndavuga ati mubanze mwifotoze maze no mbashe kuherekana neza eh ariko musa ntago tuziranyira eh nahise mbibona urabona iki kiraro iki kiraro ni twibanire perezida tukuye muri bya bintu bya pirate eh oh yari bro rumva wese ntubibona nyine ibintu byo kuzana ibiraro by'ibitu umuntu ari kunyura hadigadiga afite ubwoba ko yagwamo iki kiraro gifite uburanga no ni ukuvuga ngo kino kiraro ubu ngubu ikiraro cyakozwe urikumva reba abantu bakoze kino kiraro gerageza ibishoboka byose ugikamere ubikurure neza sibyo taba bridge build by bridge to the prosperity July 2014 nibwo ikiraro cyakozwe cyakozwe akora byumva neza twagiye rero twatuciye ku kiraro iki kiraro urikumva gifite icyo bita ubuziranenge durability Watuye wabo ufite ibiro bingana gute? Oya ntabwo bahanga ahanga moto ziraca. Ureke nibyo kibyo. Eh? Wakibonye? Asa aba ba gaspari bavuga bari iriya uwaje hano umunwashira hingufu. Nta nubwo yahibuka. Cyane. Kugenda wabonye nta mpungenge ngo wenda ngo ndagwamo ngo iki? Kandi kigafasha iki ubuhayi ubuhahirane urabona nk'abaturage bahariya gutembera kuri base biraborohera cyane rwose ariko urabona ukuntu wakiba ariko ndimo nagerageje ibishoboka byose ngo nanakigende wo wabibone nyine wabibonye abantu bari ukuntu bajya hanze bakibagirwa bagahinduka nk'ibirimarima bakaba nk'ibicucu ugasanga umuntu ni ikigo ry'igihugu ugasanga kugira ataka ibyiza by'iwabo cyangwa agaragaza isura nyayo y'igihugu cye arashaka kujya mu murongo wo gusebanya suko kameramani gerageza ibishoboka byose ukerekane hasi no hejuru narahose uherekane kuko sinshaka abantu be numva bavuga ukagira ngo barimo baravumvura ikiraro ndakiberetse ahantu aho ni umuntu ushobora kuba yahakwereka nk'uko tuhakweretse so isoni n'ikimwaro bigende bibafate mwakugira gute mwakiyahura bro aba bantu bajya bavuga mwene bino bintu ngo bijye kurwana ntaterambere ntaki urikumva akenshi urikumva ni ukubera ko bafite ipfunwe by'ibyo urabona nk'uko nguku werekanye nk'iki kiraro uwo nguwo usebye igihugu usebye ngo ntaterambere ntaki ukerekana uburebure buri hari akugeza hano ukerekana ikiraro ukuntu cyubatswe yes niyo yabivuga yaterwa isoni nyine no kugira amashusho ari ari kugaragara baramuka gusa babonye ino shusho yakurikira ukiraro uri kumva isoni ni kimwaro birabica ntibazongera kubona aho bavugira burundu yes banyarwanda banyarwanda kazingira ngo murabizi ingi ni kasuku media tv ni wa mungu w'abanyarwanda je tuzo mipanga icyogere mu nkuba naye ndi kumwe n'umusaza bita Asher Bashir